Televiziyo ya Kizagaturika mu Rwanda reka tubabwire ko gahunda zacu tuzimuriye muri Arikidiyosezi ya Kigali muri paruwasi yaragijwe mutagatifu Yohani Bosco iri paruwasi ya Kicukiro yaragijwe mutagatifu Yohani Bosco hagiye gutangirwa isakaramentu ry'ubusasaridoti muri iki gitambo cya misa hagiye gutangirwa ubusasaridoti ku badiyakoni bane hari diyakoni Karehe Benoit hari diyakoni Nkunzimana Jean Claude diyakoni Nshimiyimana Leverie ndetse na diyakoni Niyonsenga Gonzalve akaba ari abadiyakoni bateguwe nk'uko tunabisoma mu bitabo bitagatifu bakaba ari abadiyakoni basuzumwe bakabonerwaho imico myiza bakigishwa hanyuma bagatorerwa ubusasaridoti Pacis TV Televiziyo ya Kizagaturika mu Rwanda irahababera kugira ngo tubagezeho uyu muhango wose icyo gitambo cya misa ndetse n'ibindi byose bigendana no gutanga isakaramentu y'ubusasaridoti muri kumwe na Boris Bisengimana ni kumwe n'ikipe ngari ya tekinike Anita Mutumimwa ndetse na Claude Habimana twababwira ko iyi paruwasi ya Kicukiro yashinzwe yahawe umugisha na nyir'icyubahiro Musenyeri Tadeyo Ntinyurwa wari Arikepiskopi wa Kigali ni umwepiskopi uri mu kiruhuko cy'izabukuru ku itariki ya 19/12 umwaka wa 2004 ikaba igitambo cya misa kiri buturwe na nyir'icyubahiro Karidinali Anoni Kambanda Arikepiskopi wa Kigali akaba ari kumwe na Musenyeri Celestine Hakizimana umwepiskopi wa Diyosese ya Gikongoro nawe uvuka muri Arikidiyosese ya Kigali Pacis TV Televiziyo ya Kizagaturika mu Rwanda igiye kwababera kugira ngo ibagezeho icyo gitambo cya misa ndetse n'uko gutanga ubusasaridoti mukurikire gahunda zose ku mbuga nkoranyambaga za Pacis TV Pacis TV Catholic Church Rwanda aho ni muri buze gusanga gahunda zose zitandukanye turi buze kubagezaho kugira ngo bigendekere neza izo mbuga nkoranyambaga hari amafoto meza ubutumwa bwiza buri butangwe byose n'andi mwabikura uretse ku mbuga nkoranyambaga za Pacis TV Pacis TV Catholic Church Rwanda umutambagiro nk'uko mubibona ukabutangiye nk'uko ari kimwe mu biranga mitsima ikomikeza Gatolika ni munyemere rero bareke mubanze murekurikira umutambagiro none tuna unabanziriza igitambo cya misa nk'uko biri mu mihango ya Kiliziya Gatolika mukomeze mugire ibihe byiza muri kumwe na Pacis TV turababera ibitekerezo byanyu inyunganizi byanyu mubitanga ku mbuga nkoranyambaga za Pacis TV Pacis TV Catholic Church Rwanda tubane rero muri iki gitambo cya misa kandi nyagasani aduhane umugisha twese hamwe